Basi mambo vipi? Aka nako kamaze kugera gasobanuye, urebe. For me. Throw this down for a catch. Jugunyamo iyo nshundura mu mazi, uraza kuroba. I don't have a quarrel with Ntabwo nigeze mbigusaba. We've been doing this all night. Ariko ijoro ryose twarobye nta kintu twafashe. We bigerageza, ariko we bigerageza. All right. Sawa, uwo ni Petero, ni Peter. Urabe cyabaye yanaze inshundura, bari baraye baroba nta kintu bafashe. Wabonye nta filimo. Yesu ati tegereza. Hey! Ko kanya cyabaye ni ibiki? Wabonye amafilime menshi ya Yesu, iyi ntabwo ari za filime usanzwe ubona, ahubwo iyi ni filime igaragaza bwa buzima bw'ibanga mutigeze musoma muri Bibiliya. Ese byagendaga bite umunsi ku munsi? Grows here is immaculate. Ibintu byose byera hano ni byiza. You're such a miserable lot. Ariko abatuye Isirayeli muri babi. God, and yet you're all divided. Gute musenga Imana imwe ariko mukaba mwariciyemo ibice? Ikibazo, ariko Abayaromani nabo byarabatangazaga kubona abantu basenga Imana imwe bariciyemo ibice. Nicodemus, I serve only Niwe gitangaza bita Nikodemu. your enemies, rogue preachers in the wilderness, Abakozi b'Imana the coming Messiah. bakwigumuyeho, basigaye birirwa mu butayu bavuga ngo Mesiya yaragarutse. Hey! Nyagasani, nakubwiye ngo ubuzima umunsi ku wundi, ibyo mutabonye cyangwa se ibyo mutasomye muri Bibiliya, intumwa za Yesu zari zibayeho gute? Ese umunsi ku munsi Yesu yabaga ari gukora iki? Simon, maybe God can get your attention now. Ati Simoni, nicyo gihe ngo uceceke, ahari Imana nayo yatangiye kugutega amatwi. Katorori, urinde, urinde. Fear not. Ntongere kugira ubwoba. Redeemed you Naragucunguye by name. ndetse naguhamagaye mu izina. Uwo ni Yesu yabwiraga ya ninja. No ku bwa Yesu, ibaze ko amaninja yahozeho. Saw. Incredible. Yeah. Ntucikwe. have experienced a miracle. Uriya mugabo twamwibonera ari gukora ibitangaza bidasanzwe. Yesu yakoraga ku muntu rikaka. Nakubwiye ngo kano gasizoni mugiye kureba akantu ku kandi. Sinababwiye ngo babasobanuzi mbarusha amavuta, barusha no gusenga? Nakubwiye ngo muri Rock Entertainment filime zivamo akenshi uba usanga Yes. harimo n'akantu k'amavuta, Time for kuko akenshi dusobanura tuvuye za Kanyarira. Izi ni incamake, murihangana tugiye gukuramo esheke kuba bari bamaze iminsi mutabona filime. Noneho tuzirundireho rimwe zibanze, noneho tubwire ati mugabanye namwe muri gushyiraho ibifilime byinshi cyane. Yeah. Kano gasizoni ukwiye gacikwa. Possible now. Ni ibya 7000 gusa ku kwezi, ukirebera agasobanuye waba uri hose ku isi. Ciao ciao. Would you at least